Mwiriwe neza abakunzi bacu aho muherereye hose, tubahaye ikaze. Iyi ni channel yacu yitwa Cinema TV Rwanda. So tuje hano kugira ngo tubabwire neza gahunda tubafitiye. Turi kubategurira filime nk'uko muri kutubona hano twese turimo, ndetse n'abandi bantu benshi. Turagira ngo mukore subscribe kuri iyo channel yacu. Mu minsi mikeya turabagezaho iyo filime nziza iryoshye. Mushonje muhishiwe. Aha turabashimiye, abenshi muratuvugisha nk'uko tutabona mu yandi mafilimi, ese mu ibanga gusa niho tuzababona n'iki? Ariko twagarutse mu yindi filimi nshyashya. Njyewe n'aba mubona hano n'abandi bari inyuma ya kamera batahise baboneka, tubateguriye ikintu kinini cyane. Mwese mudusupportinge, nitugira umugisha muzawutugiriraho, ubundi hagire gutani. Hashye avuga ngo bombo karatinade. We ntajya yiburira. Turabasuhuje, tubaye ikaze kuri Cinema TV Rwanda. Turi kubakora filime nziza cyane, ntabwo ari iyi yonyine, hazaca nyinshi. Umva, mukore subscribe, like, share na comment, kuko ibyiza biri inyuma. Turabakunda. Biri imbere cyangwa? Biri inyuma. Hano turi ni imbere, ubwo bizaza inyuma. Karibu nawe mubyeyi. Ngo mvuga ngo iki? Vuga ngo Yahaha. "Hi guys." Yego. Mumeze mute? Witwa Mumeze nde? mute? Tubwire. Abashujwe. Aba ni abashu. None se ko mwavuze, ngewe ndarenzaho ibikinyine nyine? Nibakore ntuze ukagatima kukazogera. Bakwita nde se? Banyita Nyirangara. Nyirangare. Banyita Nyirangara, ariko Cyakunyereka mu myaka 12, mukecuru we. Ase baraguteretaga? Ntabwo njya nkunda umuntu unyita mukecuru. Eee, mana we! Gukecuza mvuka wari uhari. Yego nyine, niba abafana banyu nibakore ntuza. Ni ibiki? N'abafana bawe nyine baze, kuko Ese nawe ubundi muri filime uyirimo. Ngewe murambye ngo mvuge ngo iki? Uvuge ngo "Hi guys." Bivuge, vuga nyine "Hi guys." Hi guys. Nitwa Nyirangare. Nitwa Nyirangare ye, nanjye ndi muri ino ntuze. Muri iyi timu. Iyi timu yitwa ngo iki? Yitwa Abasangirangendo, Abanyagasani. Ye, mudushyigikire, mukore sub, mukande kuri ka kanuza k'akazogi. Bakore sub n'ibyo byose, murakoze cyane. Imana ibahe umugisha, Badushyigikire. murakoze cyane. Badushyigikire. Mudushyigikire, ni ngira nkugire munyarwanda. Dore rwose twikuye mu maboko mu mifuka, tuza gukora. Nimba imavuze ngo ndaje bakeneye filime, nimuyirebe. Nimba mutesa ari uko Twiriwe. Wamubonye umukecuru nako inkumi nk'iyi. Mwari ntumva. Inkumi. Ukuntu Chérie. Mwakabyara mwe babyeyi bakowe bakobwa Ntabwo bashatse. twongera ngavuga. None se ngewe mwamvugiye mukabwira abo bantu banyu nanjye bakanshyigikira. Iyi turabashimiye rero, mushyigikire uyu mubyeyi. Nanjye agacana. Ufite Nawe ufite agacano se? agacano hariya. Oya, turakavuga kuri ako gacano. Ubu hano turi kuri Ahubwo Cinema tugiye ku TV gacano Rwanda. kanyu, nawe Tujya no ku turaza gacano kukawe. kawe, duhita tubatwika. Ubwo rero turabashimiye. Nanayakuramo. So murakoze Turabashimiye. cyane. Mukomeze mukore subscribe, turaje tubahe ibintu byiza kandi birenze.